Mana ni nziza ibihe byose reka nshimire Imana yanjye kubera ko ngiye kumpa akanya kugira ngo mbashe guhagarara mu gitaramo nk'iki cyiza cyane ahabera abisumba byose baba bahuye bahimbaza ariko kandi bafite umugambi umwe umugambi mwiza wo gukora umurimo wayo izina ry'Imana rishimye ubutumwa ngiye kubaha muri iyi minota 15 bampaye ushingiye ku magambo aboneka mu gitabo cya mbere cy'ibyo kuguma igitabo cya mbere cy'ibyo kuguma igice cya 29 igice cya 29 cyose oya umurongo wa mbere kugeza umurongo wa 9 igitabo cya mbere cy'ibyo kuguma igice cya 29 umurongo wa mbere kugeza uwa 9 aha niho ari mu minsi bibiliya iravuga umwami Dawidi abwira iteraniro ryose ati umuhungu wanjye Salomo uw'Imana itoranyije wenyine aracyari umwana harakomeza intege kandi umurimo urakomeye kuko iyo nzu y'inyumba itazaba iy'abantu ahubwo izaba iy'Uwiteka Imana yewe niteguye inzu y'Imana yanjye uko nshoboye kose shaka izahabu z'ibintu by'izahabu n'ifeza z'ibintu by'ifeza n'imiringa y'ibintu by'imiringa n'ibyuma by'ibintu by'ibyuma n'ibiti by'ibintu by'ibiti n'amabuye yitwa shohamu n'aya mabuye yo guhunda n'amabuye arabagirana n'aya mabara menshi n'ay'igiciro cyinshi y'amoko yose n'amabuye yitwa marimari atagira akato kandi rero kubw'urukundo nkunze imana inzu y'imana kuko mfite ubutunzi bwanjye bwite bw'izahabu n'ifeza buhaye inzu y'imana yanjye busabye ku byo natunganirije inzu ye byose n'itarano z'izahabu za ofiri 300 n'itarano z'ifeza itunganijwe 70 zo gutera ku nsika z'abafu izahabu z'ibintu by'izahabu n'ifeza z'ibintu by'ifeza n'iz'ibintu by'uburyo bwose bikorwa n'abanyarwanda b'abahanga nuko rero uyu munsi nyine wemeye kwitanga Uwiteka iki kibazo ndakibagarura ngo kandi uyu munsi nyine wemeye kwitanga Uwiteka maze abatware b'amazu ya ba sekuruza n'abatware b'imiryango ya Isirayeli n'abatware batwara ibihumbi n'abatwara amagana n'abatware b'imirimo y'umwami batangana umutima ukunze batanga itarango z'izahabu 500 na dariki inzovu imwe n'itarano z'ifeza inzovu imwe n'itarano z'imiringa inzovu imwe n'ibihumbi 8 n'itarano z'ibyuma 1000 ngo bikoreshwe umurimo w'inzu y'Imana kandi abari bafite amabuye y'igiciro cyinshi barayatanga bayashyira mu by'ubutunzi bw'inzu y'Uwiteka bwatwaga na Yehiyeli umugerushoni maze abantu banezezwa n'uko bemeye gutunga kuko batuye Uwiteka bafite umutima utunganye kandi n'umwami Dawidi nawe yishima ibyishimo byinshi umwami Imana igira ijambo ryayo imitwe yose na mbere cyane imbere y'Uwiteka tumwambaze uhoraho Mana yanjye Mana y'abana bawe bateraniye aha ngaha igihe kirageze kujya kusobanura aya magambo ndagusaba ngo he kuba ari ahubwo aba ari wowe uyasoma n'izina rya Yesu ni konsensi n'izina riruta yanjye ry'uwaducunguye abana b'Imana twese tuvuga ngo amen. Mbese uyu munsi ni nde wemera kwitanga itangire Uwiteka. Aha ngaha turahabona igitekerezo cy'umwami Dawidi. Aha ngaha Dawidi yaratangiye imirimo yo kubaka undi basanuzirize. Yaratangiye imirimo yo kubaka inzu y'Uwiteka. Dawidi ajya gutangira uriya mushinga ukomeye cyane. Yahuye n'ikibazo gikomeye cyane. Iyo tugarutse mu gice cya 22, igitabo cya mbere cy'ibyo kuguma. Urakoze cyane. Igitabo cya mbere cy'ibyo kuguma mu gice cya 29 tuhabona igitekerezo cya Dawidi. Dawidi umunsi umwe yigeze gutera umuhunda w'icumu ry'Imana. Byagenze bite se? Yaraje yararenzwe igihe kinini, yaramaze gutsinda intambara nyinshi cyane, maze arangije akabaga umugabo w'ingabo ze witwaga Yowabu. Tisha Yowabu, genda ubare abagabo dufite, abantu dufite hano muri Israheli. Ukora ibarura ry'abantu dufite rya Israheli. Yashakaga kubarura ingabo z'Abisiraheli. Ashaka kureba yuko bafite abasirikare bahagije mu by'ukuri Dawidi yari yibagiwe yuko intambara zose yari yaragiye atsinda bitari kumwe ahubwo Uwiteka wagiye abarwanya
nkuko rimwe na rimwe tujya twibagirwa ko Uwiteka ari we watuzahuye akatuvana ku buzima bwo hasi akatugeza ku buzima bwo hejuru tukibwira ko ariko twabyigejejeho atangira kubara iri jambo imiso yahaye Yowabu tuzi ko ntujya gusuzugura ariko iki kintu usabye kirakomeye cyane ibyo bintu urabishakira iki itegeko ryari itegeko ati genda ubabare niko mvuze nuko we wamukoze nguruka mu gihugu cyose abara Abisirayeli ibi bintu byarakaje Uwiteka cyane Uwiteka ararakara cyane umushinga ukomeye cyane arangije ko yohereza umuhanuzi we Gadi aramubwira ati genda ubwire Dawidi ko kubera umujinya wanjye kubera ukuntu wandakaje hitamo ibihano bitatu bigukwiriye uhitemo kimwe icya mbere urahitamo guterwa n'abanzi bawe inzara y'amezi atatu inzara imeze mu gihugu nk'ar'abantu Abisirayeli amezi atatu icya kabiri uhitemo yuko abanzi bawe bakugabaho igitero bakamara iminsi ingahe pasita zabo ibyumweru bitatu ibyumweru bitatu icya gatatu uhitemo inkota yanjye inkota y'Uwiteka mu kigirigwa izi mara iminsi itatu mu Bisirayeli barimo Dawidi yahawe amahirwe akomeye cyane mu bantu bose niwe muntu Imana yatoranije kugira ngo agire uruhare mu rubanza kugira ngo yihitiremo igihano ahabwa Dawidi rero aratekereza amera nk'abagabo tujya twumva mu mateka y'u Rwanda ahari sinzi niba koko byarabayeho ngo yagiye kubatizwa maze ubwo yaragiye kubatizwa ngo padiri niba ari padiri sinzi niba ari padiri wabatizaga aramubaza ati mbere yuko umubatiza ariko se wanze shitani n'ibyo byose uramwihakana nuko umugabo aratekereza ati ngomba gusubiza kuko ndashaka kubatizwa kandi koko ndagushaka rwose sinkwiriye guhakana sinavuga ngo hoya sinanze shitani kandi nanone nivuga ngo yego shitani ashobora kuzanyica ku bw'ibyo rero reka nshake igisubizo kiri hagati nuko umugabo arasubiza ati ngenje ndebe ndavanze byose ndavanze ndavangira hagati nuko Dawidi aratekereza ati inzara y'amezi atatu iragasigusa ibitero intambara ibyumweru bitatu nayo ni injyana mu gikari w'Uwiteka nuko aravuga ati yewe nisemo nuko Dawidi mugushidikanya ngo Gadi aravuga ati kudasubiza ngira icyo njya kubwira uwantu nuko Dawidi bimushoboye aravuga ati ndashobewe rwose uzi icyo mvuga ariko nahitamo kugwa mu biganza by'Uwiteka aho kugwa mu maboko y'abantu nuko muri ako kanya maze guhitamo Uwiteka yohereza marayika muhinduzi arabakubagira mu Bisirayeli cyangwa abagabo mirongo irindwi byose inzovu zirindwi zose arakingura bose bitura hasi mu gihugu Dawidi bafite abantu barapfuye baraca mu murenge wa hariya bapfuye abagabo b'intwari bose baje kandi kanaka bose bapfuye Dawidi ubwo yabora kwica cyane atakambira Uwiteka abwira abamenya Gadi afite gutakambira Uwiteka niwe wagenda kujya gutakamba nuko muri uko gutakamba Uwiteka abwira marayika ati subiza inkota mu bwubatsi rekeraho kwica mu bantu rekeraho nuko ngo Dawidi yitegereje wagiye kubona ngo ubona marayika ahagaze hejuru ngo yivuge n'umugabo witwa Orunani aho ngaho kuri iyo mbuga ni ku musozi Moriya aho ngaho kuri iyo mbuga ku musozi Moriya ni hahandi Aburahamu umukurambere Aburahamu yagiye gutambira umwana we witwaga Isaka amutambiye Uwiteka nuko ngo ubona marayika ahagaze aho ngaho Abisirayeli bose bagize ubwoba na Dawidi yagize ubwoba Uwiteka abwira marayika ati rekeraho subiza inkota mu bwubatsi nuko muri ako kanya mugiga irahagarara Abisirayeli barekeraho gupfa nuko Dawidi aragenda asaba kuri iyo saa nini iyo mbuga bahuriragaho ingabo aramubwira ati ndashaka kuhagura ahantu nkaho bubaka igicaniro gihoraho kuko aha hantu ni inzu y'Uwiteka aho hantu ahita afata icyemezo ati ngiye kuhubaka inzu y'Uwiteka nuko Dawidi aho hantu ku musozi Moriya aho ngaho i Yerusalemu niho hubatswe urusengero rwari ruzwi nk'urusengero rwa Salomo mu by'ukuri ntabwo rwari urusengero rwa Salomo ahubwo Dawidi yise niwe watangiye umushinga mu gihe Dawidi yatangizaga icyo gitekerezo cyo kubaka inzu y'Uwiteka Uwiteka rero yohereje umugaragu we umuhanuzi Natani aragenda aramubwira ati genda ubwire Dawidi ngo ntabwo ari wowe uzanyubakira inzu kuko wavushije amaraso menshi aho umuhungu wawe Salomo ntuzanyubakira inzu igihe kiragera Dawidi ategura ibikoresho byose byo kubaka inzu nubwo tugeze muri gihugu asomera mu kanya nuko aravuga ati dore umwana wanjye aracyari muto rwose ariko rero nateguye ibintu byose Dawidi avuga amatoni y'izahabu yateguye toni ijana na cumi z'izahabu na cumi n'eshatu mbaze neza hano yateguye ifeza toni magana abiri mirongo itandatu cyangwa se magana abiri mirongo itandatu n'eshatu yateguye ibyuma za ferabeto zigeza kuri toni ibihumbi bitatu na magana
Igihe cyangwa kujya ngo kubake inzu y'Uwiteka dore ibyo nateguye. Ntabwo Dawidi yashaka gufata umutwaro wo kubaka inzu y'Imana ngo awikoreze Abisirayeli, ahubwo yagiye kukarwana, yagiye imbere yabo ababwira ibyo yahaye Uwiteka. Inshuti zanjye, hajya habaho ikibazo akenshi abantu babiri bakavuga ngo ntabwo bikwiriye kuvuga ikintu utanze imbere y'itorero cyangwa se imbere y'abizera cyangwa se mu ruhame. Si byiza kuvuga ituro utanze, biriya bintu ntabwo ari byo muri Bibiliya. Dawidi yabivuze ku mugaragaro ati dore toni z'izahabu natanze, dore toni z'ifeza natanze, dore ibyuma natanze, ngaho nanjye nkugira icyo gukora. Maze kubasubira muri aka kanya, abantu bamwe bakakubwira ngo Yesu yaravuze ngo muri Bibiliya haranditse ngo nujya gutanga ukuboko kw'iburyo kw'ibumoso niko kamenya iki, ngo niko kamenya ukw'iburyo icyo ukuboko kw'iburyo kwakoze. Ariko ntabwo ari byo bishatse kuvuga iki. Mu burasirazuba bwo hagati, cyane cyane mu muco wa Carabu, ukuboko kw'iburyo n'ukuboko kw'ibumoso bishushanya inshuti. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo igihe utanze si ngombwa kujya kuririmba kubibwira inshuti zawe zabugufi ibyo wakoze, ariko ntabwo bigushije ko ushobora kugira icyo ukora. Tubona ingero nyinshi muri Bibiliya zagiye zerekana aho abantu b'Imana bajya batura cyangwa se bagatanga ku mugaragaro, ndetse n'ibyo batanze bikamenyekana. Yesu ubwe yatanze urugero rw'abapfakazi. Yesu umunsi umwe ngo yagiye gusenga arazinduka yicara hafi y'isambu uko baturiragamo, ngo yitegereze ukuntu abakire bagenda batura menshi. Aramwitegereza agiye kubona abona umukecuru umwe w'umupfakazi arashaka kuyisenge ariyo makuta abiri. Nuko arangije guhamagara abigishwa barababwira ati nabonye uriya mupfakazi, nubwo bariya batuye bwinshi cyane uriya yagira ati yabarushije. Bivuze ngo Yesu arimo yitegereza icyo batura, kandi nanone Yesu yashyize ku mugaragaro ko icyo uriya mupfakazi yatanga ndetse n'abigishwa be barakibonye. Ni nayo mpamvu natwe twakimenye. Intumwa Pawulo nawe yari yanditse Abafilipi abaratira ishyaka no gutanga jenerosite y'abizera b'i Makedoniya, ndetse nayanditse n'abizera b'i Korinto arababwira ati guhimbana kwawe kwateye umwete benshi. Gutanga ku mugaragaro, kuvuga icyo utanze, cyane cyane wubakaga inzu y'Uwiteka, bitubitiye umwete benshi, bituma n'abantu bashaka gutanga. Ikibi gusa ni ugutanga bitakuvuye ku mutima. Ngo Abisirayeli bahise bagira umwete cyane, baratanga bazana zahabu nyinshi cyane, amatoni 190 ya zahabu, bazana ifeza toni 670 n'izindi, bazana nanone toni z'ibyuma za ferabeto nanone 300,000 menshi. Nuko ngo barabitanga ngo baranezerwa cyane, kubera ko batanze bikavuye ku mutima. Gutanga bizana umunezero ufite zanjye. Abakristo benshi tubaho tutanezerewe, umunezero mwinshi utubura mu buzima bwacu kubera kutagira akamenyero ko gutanga. Gutanga bizana umugisha kurusha guhabwa. Abantu batamenyereye gutanga ntibajya bumva ibanga ry'abatanga. Reka nsohoze kuri iki gitekerezo. Nikireza iminota kigali iminota ingahe shati kigali ingahe ku cumi n'itanu wa mpani? Reka ariko ndashoboye igitekerezo nkunda ndagifite no mu kigishi kimwe ufite ngo mbese wari wabona Imana kuri YouTube. Umugabo umwe witwaga Joseph Bates, Captain Joseph Bates, Pastor Safi n'abandi bize historia y'Abadivantisti murabizi. Ntushobora kwiga amateka y'historia y'Abadivantisti cyangwa se kuvuga ko yaba utazi uyu mugabo Captain Joseph Bates. Uyu nguyu yari umugabo yari kapiteni w'ubwato, yari afite ubwato butwara ibicuruzwa byinshi mu nyanja hirya no hino ku isi, atwara amakontineri n'amakontineri kera azenguruka isi. Nuko igihe kimwe aza kumenya ubutumwa bw'Abadivantisti b'umunsi wa karindwi, arahindukira aza mu itorero ry'Abadivantisti. Nihuse mu gitekerezo, aza guhura n'umukobwa witwaga Rachel Bristol. Rachel Bristol uyu nguyu yari avuye mu itorero ry'Abadivantisti b'umunsi wa karindwi, azana umuco w'isabato. Muzi ko isabato atari iyacu Abadivantisti, ntabwo ivuga mu Badivantisti. Twayikuye dogitirine y'isabato tuyivana mu Badivantisti b'umunsi wa karindwi. Uriya mugore niwe wayizanye, ayigeza kuri Kapiteni Joseph Bates. Kapiteni Joseph Bates arayakira ndetse yandika n'igitabo ku isabato avuga iby'umunsi w'ikiruhuko cy'isabato. Igitabo cyageze no kuri Madamu White cyangwa se Ellen White, nawe atangira kujya aruhuka isabato. Mu yandi magambo, Ellen White twemera twese yaruhutse isabato kubera uyu mugabo Kapiteni Joseph Bates. Nuko muri icyo gihe Kapiteni aravuga yandika icyo gitabo, yaravuze ati ngiye guhagarika ibintu byose sinongera gukora, amafaranga yose ashyira muri uwo mushinga. Murabizi kera nta za primary zari zihari, bishoboka ko yangajaga abantu benshi cyane nko kugira ngo bakopiye cya gitabo kizakwire hirya.
hirya no hino kizenguruka ibihugu n'ibihugu amara igihe kinini amafaranga arashe ni ukubwo amafaranga yari amaze gukama mu rugo bitangira kumera nabi igihe cy'umugore arimo yandika ari muri salo nk'uko yamenyereye madamu arinjira araza ati Joseph nta sukari dufite nta magi dufite nta farini mu gikoni nta mavuta ibintu byose byashe nuko Joseph arashimikira madamu kuzi ko amafaranga yose nari mfite n'aya marembo uyu mushinga ndaguhaye amafaranga yo guhahisha kubireka nuko umugore aramubwira ati hasoni ngo amafaranga yose warayambaye urabona tuzabaho gute urabona tubizagenda gute nuko Joseph agira agahinda kenshi agiye kubona abona madamu ahise asohoka muri salo arimo abagabo muri aha ngaha iyo madamu ageze amarira y'umugore Imana yumva kubikandi akanga abagabo cyane bagore muri aha ngaha umugabo ni igishyitsi unyurire ibintu byose bitabifite mu rugo nuko Joseph ibintu byose biramuyobera nuko aravuga ati Imana yanjye mbona iki kuzi ko nta mafaranga asigaye yari umukire abantu bose urabizi ibyo nakoraga byose ariko nta cyo mfite simbasha no kujya guhaha n'ibyo mu gikoni nuko yumvise umubwira ngo haguruke ku iposita haguruke ku iposita nuko ngo arahaguruka ku iposita nta gahunda yari ahafite ngo ahageze ahasanga urwandiko rwari rumutegereje umuntu aramwandikira ati ndamenye umushinga ufite wo gukwirakwiza ubutumwa ndetse usobanura n'ibyo munsi w'isabato ndashaka kugushyigikira muri uwo mushinga no gutanze dore ayo madorari azagufasha amadorari menshi cyane nuko mbukate kugeza ayifunguriye dorobe aranezerwa cyane ahita yibona ibyo kujya ku maduka akura pika yuzuye isukari yuzuye ifarini amavuta menshi cyane araramba yuzuza imodoka arapakira arangije arazanira mu rugo arunda hari nuko umugore ajya abona ibintu byose aho ngaho nuko arangije aramwitegereza avuga ati hari kapiteni Joseph Betts umuntu watwaye ubwato uzenguruka isi yose ugezaho rwose ujya guhaha bigoranye cyane ugombereye undi muntu uvuye kuko ariko umugore ntiyabashije guhita amenya aho biturutse ariko ntibaje kumusobanurira utegereje kugira neza koko tuzabaho gute nuko aramubwira ati Imana izagutunga inshuti zanjye ndagira ngo ubabwire gute nubwo watanga ibyo ufite byose mu mushinga w'Imana ntabwo uzabaho kubaho Imana izagutunga Imana iguhe umugisha.